ndabasuhuje cyane inshuti bakunzi mudukurikiye aho muri hose nizere ko mumeze fresh ariko nanjye ndikobye hari umurage w'ukunda kumwe ngo ndikobye umva ni keza ko kananye rero ndikobye so guys rero reka nkwibutse ko iyo utarebye video ngo yirangize burya nta cyabaye uwo wakoze ushatse kuvuga ngo hari byinshi hari uburyo ushobora kumva natangiyemo ariko burya video iryoha neza irimo isa nka hirangira kuko insanganyamatsiko zose ziba zirimo ziba zimaze guhita zigira gute zigaragaramo uyu munsi rero natugiye kurebira hamwe rero akamaro ko guhinduranya pozisiyo mu gihe kimono n'umuza bitsina naka ubu none ahangara umuntu waba unkurikiye akaba atazi akamaro ko guhinduranya pozisiyo mu gihe kimono n'umuza bitsina ugasanga ibyo bintu ntabyazi ni mu gicuku abantu benshi usanga keshi na keshi batabyitaho ugasanga nk'umugabo ntazi akamaro ka pozisiyo nk'umugore ugasanga ntazi akamaro ka pozisiyo ugasanga nyine ibyo bintu ntabyo bazi nta nagaciro kabyo bagize gute bazi ariko nagira ngo bwize kuri ngo pozisiyo kuzihinduranya zigira akamaro gakomeye cyane ari nako tugiye kwigaho ubu nonaha ngaha hari igihe akenshi usanga nk'umugore yiryamye mu buriri akazajya ahora ari hakorera imibonano mpuzabitsina n'umugabo we ndetse rimwe na rimwe akumva ibintu yarabihaze ntakibishaka ndetse n'umugabo ukabamunga ko asa nkaho abikora ku gahato ariko ukabona umugore we ari kubikorera ntago agize gute ntago abishaka ushatse kuvuga ngo rero bimwe mu bituma uzinukwa bimwe mu bituma wumva udakeneye kuba hari icyo wakora nuko ya mibonano mpuzabitsina ubugize gute uba uyikorera ahantu hamwe mu bintu bituma nyine turambirwa n'ikintu kimwe ikintu kimwe gihora kisubiramo burya ntago ari cyiza gituma umuntu akirambirwa cyane ngira ngo murabizi sibyo rero ushatse kuvuga ngo uko dutekwa abantu turarambirwa turarambirwa nabo dukeneye ngo uhore ukorere ikintu hantu hamwe kandi ukore ikintu kimwe urumva niba muhora mu buriri ni kwa kuni nyine umugore ni hasi umugabo akajya hejuru bikaba birarangiye ariko kandi none tatwirengagije yuko umugore abakwiriye kugira gute abakwiriye guhabwa n'izindi pozisiyo nyinshi ariko kandi pozisiyo nta muntu ubigiramo uruhare rwo kugira ngo azihitemo yaba umugabo ntagagira uruhare rwo kugira ngo azihitemo yaba umugore ntagagira uruhare rwo kugira azihitemo mwese muri rusange mugomba kubihurizamo hagati sibyo ntabwo tatukwiriye kuvuga ngo turabiharira runaka na runaka mwese mugomba kuvuga ngo ese wenda umugabo wanjye tumaze iminsi turi kubikorera hariya reka ngire gutya na gutya na gutya sibyo uhita umubwira ati noneho sasa rero umugabo wanjye uyu munsi reka nkwereke ngwino hano cyangwa se na none abimubwire mwamutangiye igikorwa ugahita umukurura akaboko ugahita umuvana ku buriri ko mujyana ahandi hantu ukunama ukamubwira ati tugende muri ubu buryo ugahinduranya pozisiyo ejo ukamubwira ati uyu munsi ndasutarara ejo ubundi ukamubwira ati uyu munsi tugende tujye muri dushe ejo ubundi ukamubwira ati uyu munsi ndazamura akaguru gutyo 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 ibintu bituma utabihararukwa kubera ko biba bigiye bitandukanye ariko usanga abantu kugira ngo tuzamenye agaciro k'ikintu biratugora cyane usanga ibintu byose tuba twagize gute tuba twabyirengagije dusa nkaho tuba tutabizi tutanabikunze ariko kandi burya ibyo bintu tuba turimo dukora ntabwo aba ari byiza ko ushobora kuba wakora ikintu kimwe cyane ko tumaze kubona ko turabihararuka tukanabivamo tukumva ntacyo bimaze tukumva ko nyine ntabwo nyishaka ariko buryo kugenda uhindura pozisiyo niko umuntu agenda yiyumvamo mugenzi we ndetse akanumva ko igikorwa yakoze ari ingenzi kandi ari na cyiza kinaryoshye rero mw'abantu mwe ntimukumve ngo tureba ikintu kiba gikenewe mu buzima bwa muntu sibyo ibintu biba bikenewe tuba dukeneye mu buzima hari ibyo ukeneye hari ibyo uri abakeneye hari ibyo mbese muri rusange tuba twese muri rusange tuba dukeneye ariko tuba dukeneye impinduka mu buzima bwacu ntabwo tuba dukwiriye kwicara ahantu hamwe gutyo gusa tugume mu kintu kimwe gusa tuba dukwiriye kugira gute tuba dukwiriye kuba umuntu yakora uko ashoboye kugira ngo mbese nyine ahindure niba twabyita ku mbese ibintu byose nyamara kuvuga ngo nka kuriya umugore yari mu rugo ukafite icyumba kinini kandi cyisanzuye nta mpamvu yo kuzategereza ngo umugabo akubwire ati si wahinduye kino gitanda pozisiyo y'igitanda wapi
Ugira gutyo umugabo yaba yigendeye nk'umugazi n'iki umuntu wagize kunji ugakora amasuku mu cyumba cyawe neza warangiza ugahindura ugatereka igitanda uko kitari giteretse akazaza akasanga niba cyari giteye gutya agasanga wakigize gutya akavuga ati kumbona ibintu byahindutse iyo challenge so twikeneye mu buzima kugira ngo duhure tumeze ngo kugira ngo ibintu bihore bidushimisha cyangwa se binatubabaza rimwe na rimwe kuko ntabwo ibintu byose wakora ariko umuntu yabyishimira ikindi kandi tuvugenda position mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ariko urumva tunahinduye position mu ntunze mu bitanda position turayihinduye hari igihe urabyo rushaka ko rwa duteye hariya ariko buri gihe umuntu akabazi ngo niho ruri ejo akazabona urabyo rwahemutse wabishyize hariya ibyo biri mu bintu bishobora kuba byamunezeza yaba umugabo yaba umugore bishobora kumuneza akabona ko hari impinduka zahindutse hari n'igihe ushobora kuba intebe ziteye gutya wenda ari muri salo y'iwawe ugahita n'ibintu biri hano ugahita uyihinduka shyariya ukazajya wicara ureba hariya ibyo byose ni ibintu bishoboka cyane kuba wakora amapozisiyo ajya atandukanye ushatse kuvuga ngo rero no mu busaswa no mu mibonano mpuzabitsina umugore n'umugabo hari ikintu bagomba guhindura hari impinduka ibigomba kuzamo kubera ko byanga byakunda hari ibyo natwe tuba dukeneye hari ibyo ukeneye hari ibyo nkeneye hari ibyo dukeneye kugira ngo duhindure cyangwa byakunda rero iyo utabihinduye hari ububangamira nubwo atabikubwiye nubwo nawe ubwiwe biragoye kuba yamenya ngo iki kintu cyo kimbangamira ariko hari ububangamira bishatse kuvuga ngo rero kora uko ushoboye ubikore ibyo bintu bive mu nzira sibyo rero mwajyaga mugarama gusa hindurira umugabo wawe cyangwa se uhindurira umugore wawe ngo atakomata uyu munsi rero ikanze nkwereka kandi karo nizi sibyo nawe hari igihe abagore murabizi bakunda kwigirira ibintu by'amasoni n'ibiki byose ibyo ntabwo twabibarenganyiriza kuko ni k'Imana yagize gute yaturemye bivuze ngo rero niba ari k'Imana yaturemye tuba dukwiriye kumenya ngo niba umugore atakubwiye ati wenda pozisiyo ariko suka watayizi suka atayumvishije suka atarayibonye wenda no mu buzima busanzwe ariko se wowe niba uhere ku wa mbere uri mu kintu kimwe ku wa kabiri mu kintu kimwe ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu ku wa gatandatu ku wa mbere urumva ibyo bintu urimo ari ibiki umugore azabirambirwa umugore azabyanga umugore azumva ari ibintu biri aho bidafututse bidasanzwe sibyo ariko iyo ukoze uko ushoboye ukamwereka ko hari ibindi bintu wamenye hari izindi mpinduka zigiye kubaho ibyo bintu biramufasha cyane bikaba byatuma abasha kuba yakwishima ndetse akanakwishimira uhari ukuntu umuntu yishima akanishimira mugenzi we bari kumwe kubera impamvu runaka rero bivuze ngo reka twere kuguma ahantu hamwe nk'aho Imana itaduhaye ubwenge bwo gukoresha ubumenyi bwacu dukoreshe ubumenyi bwacu dutekereze tuvuge ariko se buriya iringi imwe yo nitera ikirongorira uzarya ibijumba guhera ku wa mbere turi kumvikana uzarya ibijumba guhera ku wa mbere uzumve ko utazabihaga ndetse rimwe na rimwe ukabwirirwa kandi biri mu nkono utabuze ibyo urya cyangwa se uzarya ikintu indyo runaka imwe satana nimugoroba hari igihe uzagera ukayihaga tuvugana nk'urugero nko ku nyama inyama uzazirya si ibintu bikundwa n'abantu bose muri rusange umuntu ubasha kuzirya ariko uzazirya guhera ku wa mbere uza kundi wa mbere uzumve uzazisisemuka no kuzisisemuka ku buryo uzajya wumva udashaka no kunya kuzibona no kuzirya siko bimeze bishatse kuvuga ngo rero no mu busaswa ibyo bintu bibaho cyane tuba dukwiriye guhindura position ni mpamvu ku manywa urya igitoki nimugoroba ukarya ubugari n'udushyimbo ejo ukazarya ubugari n'inyama ejo ukazarya isombe ejo ukazarya amateke ejo ukazarya ibijumba ejo ukazarya ifiriti gutyo impamvu bihinduranya ni igihe numara gutekereza ku mpamvu bihinduranya uzanatekereza ko impamvu igomba guhindurwa muri pozisiyo zo mu buriri nayo irahari ngira ngo rero nshuti bakunzi mudukurikiye nuko kagenze ariko gusa nanone rero hari byinshi byagiye bitambuka kandi byiza nakwibutsa yuko niba aribwo ukidukurikirana akaba ari guhita tumenya subira inyuma urebe video zatambutse kuko ni nyinshi cyane kandi nziza zifite ubuhanga bwimbitse kandi ubwo buhanga uzajya usanga muri izo video uzajya ukora uko ushoboye ubushyire muri pratique upratike urebe koko ko ibintu tukwigisha ari byo reka rero nkwifuriza ibihe byiza Imana ikurinde igumugisha bye.